Yashonje, akakubwira ati: "Wampaye igiceri cyo kurya irindazi." Umwana déjà yabwiriwe, arumva akeneye kurya rya rindazi, riramugarurira ubuzima. Sibyo? Ugarura n'umuntu w'umumama wenda ufite abana, akakubwira ati: "Nyamara ubonye icyo umpa nakwihera abana." Burya reka nkubwire, ubukene bubaho, ariko gusonza byo ni ikindi. Nubona utunze nka Mirenge, imitungo uyigwije, ntuzajijwe ngo ujijishwe n'iryo yobe. Nyamara rya jana, nyamara rya jana ujora ujugunya, hari uribona yiyushya kuya. Ni irihe jambo mwabwira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ariko ry'ubusabe? Ry'ubusabe? Ko ndabizi ngo twari kumushima, aho yari ry'ubusabe, nimwumva n'iki mwamusaba? Ni ukudukurikira no kudushyigikira mu byo Mu dukora buhe byose. buryo? Rero ikintu twamusaba nyine ni ukuba focus. Twebwe turakora cyane, muri rusange dukunda gukora cyane pe, ntabwo turi abanebwe. Ni ukuvuga ngo rero niba dufite indirimbo nyinshi, tuba twumva ko zakorerwa ibintu byose, akaba focus. Nicyo kintu cya mbere twamusaba, akatwitaho ka natwe twakora cyane. Hagati y'umugabo n'isonga wahitamo iki? Mu by'ukuri reka nkubwire, nahitamo isonga family. Urumuri rwazuba, nageze impungenge ko imirasire yaryo.